abantu nibongere bike buke abantu nibongere biteho cyane kumenya ko ibihe tuganamo atari byiza na gato cyane cyane ko umugeni wa Kristo arimo yitegura ari we torero arimo arategurwa kugira ngo atahe kandi namara gutaha nkuko nabivuze ibyago bikurikirana bizataka isi cyangwa se bizatera ku isi kandi icyo gihe ntabwo abantu bazaba gishoboye kugarura igihe cyagiye uyu maze kubona umuhamagaro w'uwo mubana ugomba kuwushyigikira kugira ngo umurimo w'Imana ujye imbere ko buri umurimo w'Imana uhera mu rugo ku babana niba ari umugore uhamagawe umugabo akamushyigikira bana bakamushyigikira niba ari umugabo uhamagawe mu muhamagaro we nawe akamushyigikira niyo nama natanga murakoze cyane umunsi wo kuronshinga igitabo ni kuri iri tariki ya 26 zaba ari ku cyumweru saa 9 ku rusengero rwa Bethesda Holy Church muhango uzaba ugabanijwemo ibice bitatu igice cya mbere ni icy'abaririmbyi twateguye abaririmbyi bazafasha abantu kwizihiza kuko ni ibintu by'Imana n'evangelization cyangwa ivugabutumwa icyo gice nikirangira hazakurikiraho igice cya pano nk'uku nguku tuzaba turi kumwe rero n'aba panelist cyangwa se abazadufasha muri uwo muhango Dr. Rutayisire Antoine Pastor Dr. Rutayisire Antoine Pastor Baroreke Leofas Pastor Numa Are Pastor Saromo Kanyeshyamba na Pastor Uwimana Jean Pierre nibo tuzaba turi kumwe kuri pano hanyuma ubwo tuzafata umwanya wo gusobanura ibitabo hagire n'umwanya wa discussion cyangwa se ikiganiro kuri pano nibirangira rero dutangire ku distribute cyangwa gutanga ibitabo abantu babigure banashyigikira impano y'umwanditsi ni uko muhanga ugabanije mu bice bitatu nitwa Reverend Pastor Rwibasira Vincent abandi umupasiteri mu itorero rya Bethesda Holy Church hanyuma nkaba mfite umudamu nk'uko mwamubonye dufite abana ndetse n'abuzukuru nkaba maze gukura mfite imyaka 62 nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanjye ubu hashize imyaka 46 kandi nahawe inshingano yo kuba umupasiteri ubu nabwo hashize imyaka 34 ndi mu nshingano z'ubupasiteri nakirijwe mu itorero rya ADPR ni naho nigiye amashuri yanjye ya teoloji ndetse mpakora n'umurimo w'Imana igihe kinini kugeza igihe rero Imana ishimye kunkoresha mu itorero rya Bethesda Holy Church mbere ya byose rero ndabashimira ko mwitabiriye ubutumire bwacu kandi mukaza mwabikereye Imana ibahe umugisha nabatumiye kugira ngo mbamurikire ibitabo nanditse kugira ngo nk'urwego rudufasha kumenyesha Abanyarwanda no kumenyesha abandi bantu bari hirya no hino dufatanye namwe kubamenyesha no kwamamaza iyo nkuru nziza ngiye kumurika ibitabo bine icyarimwe ibitabo nanditse ntabwo bisanzwe ubundi ko umuntu amurika ibitabo bine icyarimwe ariko nge ngiye kubikora kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere nanditse ibitabo byinshi ntabwo ari ibi byonyine nanditse ibitabo byinshi bitarajya ahagaragara cya kabiri nako nkiri kuri icyo nkaba ntashobora rero gufata kimwe bikaba byatwara igihe kirekire impamvu ya kabiri ibitabo ngiye kumurika uyu munsi ni ibitabo bifite insanganyamatsiko isa naho ifatanye
ni ibitabo by'ubuhanuzi. Ni ibitabo birimo amagambo y'ubuhanuzi. Igitabo kimwe iyo ugisomye n'ikindi n'ikindi usanga bifite aho bihurira. Cyane cyane bivuga ku buhanuzi bwerekana ibihe isi igiye kujyamo mu bihe biri imbere. Kandi ibihe bitari byiza. Ubuhanuzi rero ukaba bwarabivuze kuva kera. Igitabo kimwe nanditse ni igitabo nise ubuhanuzi bwa Danieli. Igitabo cya kabiri cyitwa Tumenye ibyahishuriwe Yohana cyangwa ibyahishuwe. Igitabo cya gatatu cyitwa Ibanga rikomeye rihishwe mu rasirazuba bwo hagati. Ibyo bitabo rero uko ari bitatu bifite ubuhanuzi buhura bugavuga kuri ibyo bihe, bukavuga ku bintu isi igiye guhurira nabyo mu bihe biri imbere. Bukaba ari ubuhanuzi bwatanzwe kera abantu bagenda basa n'ababwibagirwa n'ababwibagirwa. Nanditse ibitabo rero kugira ngo nongere nibutse abantu, nongere nibutse Abanyarwanda, nongere nibutse abadukurikira bari hirya no hino ko ubwo buhanuzi bugiye kuzasohora mu bihe bidashyize kera, nubwo tutazi umunsi cyangwa se igihe. Ibi bitabo bihurira ku magambo amwe, wenda navuga ubuhanuzi bwa Danieli nanditse iki. Iki gitabo nanditse kirerekana ibisobanuro, kigaragaza ibisobanuro by'ubuhanuzi Danieli yavuze ku bwami buzategeka isi uhereye kuri Babuloni ukageza kuri Roma n'ubundi bwami bwakurikiyeho ubwo yagereranije n'ibumba n'ibice by'ibyuma. Iki gitabo kandi kikavuga ku ntambara Isirayeli yarwanye n'izo izakomeza kurwana, kikanavuga ku bintu bitandukanye cyane birebana n'ishyanga rya Isirayeli. Igitabo cy'ibyahishuwe cyo kikavuga ibyago bikomeye bizatera ku isi, bizaba ku isi cyane cyane nyuma yo kuzamuka kw'itorero. Ibyo bintu nibyo nibanzeho cyane. Ngira ngo bigende bite, ngira ngo nereke abantu, mbabwire, mbakangurire kubimenya kugira ngo abantu bafate umwanya wo kwitegura, kuko isi izahura n'ibibazo bikomeye itorero rimaze kugenda, kandi kizaba ari igihe cyo gukora kwa Antikristo. Ngibyo ibikubiye mu gitabo cy'ibyahishuwe na Danieli. Igitabo cya gatatu kibanga rikomeye kiravuga, gikometaniriza hamwe ibintu bizaba noneho itorero rimaze kugenda, uko Isirayeli izaba imeze, uko izamera n'uko yagiye imera mu bihe byose byatambutse, mu myaka yatambutse. Isirayeli yabayeho ite? Isirayeli kuki yagize intambara zikomeye zikanga gushira? Icyo gitabo cyerekana iherezo ry'izo ntambara naho zigana n'icyo zizabyara mu bihe bigiye kuza. Ibitabo rero uko ari bitatu bikaba ari ibitabo nasaba abantu bose gusoma no gukurikirana, bagakurikirana ubwo buhanuzi, cyane cyane ko nanabyise ibitabo by'ubuhanuzi cyangwa se ibitabo mu rundi rurimi bavuga ngo ni apocalyptique cyangwa se ibitabo bihishura amabanga y'ibintu bigiye kuzaba. Hanyuma igitabo cya kane nakisirinde guta igihe cyawe. Hirya yo kumva ibyo bintu byose, ndasaba abantu muri icyo gitabo kwirinda guta igihe. Mbereka ko igihe gihenda, igihe kirahenda, igihe ni amafaranga nk'uko bamwe babivuga, kandi igihe cyagiye ntikigaruka. Hamwe no kumenya uko ibihe bizajya, hamwe no kumenya ibiri imbere, hamwe no kumenya ibigiye kubaho, abantu birinde gutakaza igihe mu bitari mu bidafite umumaro, abantu birinde gutakaza igihe mu bintu bitabafite agaciro, ahubwo bamenye neza, basobanukirwe uko bakwiye kumera n'uko bakwiye guhagarara. Nk'uko nabivuze, aya ni amagambo y'imiburo
n'amagambo y'imbuzi kandi ziburira umuntu wese ukomeye uworoheje muri ibi bitabo hagiye harimo amashapitre menshi akwereka Daniel yavuze iki kuri ibi akwereka Yohana yavuze iki kuri ibi nubwo kandi aba bahanuzi batari bahuye nubwo nta naho bahuri ko Daniel yabayeho mu kinyejana cya gatandatu mbere y'ivuka rya Yesu Yohana baho mu kinyejana cya mbere nyuma y'ivuka rya Yesu ntibaziranye ariko uratangara cyane iyo usanze ubuhanuzi umwe yavuze n'undi yarabusubiyemo bakabuhuriraho ibyo bintu rero nibyo kwitabwaho n'abantu abantu nibongere bikebuke abantu nibongere biteho cyane kumenya ko ibihe tuganamo atari byiza na gato cyane cyane ko umugeni wa Kristo arimo yitegura ari we torero arimo arategurwa kugira ngo atahe kandi namara gutaha nkuko nabivuze ibyago bikurikirana bizataka isi cyangwa se bizatera ku isi kandi icyo gihe ntabwo abantu bazaba bagishoboye kugarura igihe cyagiye niyo mpamvu navuze ngo abantu birinde guta igihe nibiramuka bije ntabwo abantu bazagarura igihe cyagiye kandi nta nubwo bazabona uburyo bwo kwihana nta nzira izaba iriho nta mwanya uzaba uriho nta buryo uzaburiho bwo kwihana iki ni igihe rero Imana ihaye abantu kugira ngo abantu babimenye nkifuza rero gufatanya namwe gukwiza ubutumwa kubwira abantu ubutumwa kugira ngo babimenye bitegure kugaruka kwa Yesu nkaba rero wenda navuga mu magambo ahinnye ngibyo ibitabo ngiye kumurikira abanyarwanda ngibyo ibitabo ngiye kumurikira abari hanze bashobora gukurikirana mu rurimi rw'ikinyarwanda kubera ko ntaragira ubushobozi n'uburyo bwo kubihindura mu zindi ndimi ariko nabyo tuzabikora kugira ngo iyi miburo ubutumwa bugere ku bantu benshi nkaba rero mbashimira namwe ubwanyu ko munteze amatwi kandi mugakurikirana incamake y'ibyanditswe muri ibi bitabo urambaje uti murasirazuba bwo hagati ayo makuru uvuga niyo nanditse muri iki gitabo n'isi banga rikomeye rihishwe murasirazuba bwo hagati navuze iki rero navuze ko hashize imyaka isaga igihumbi 500 hari ikibazo mu burasirazuba bwo hagati ariko kiburirwa umuti icyo kibazo ni ikihe ni ikibazo cy'intambara zashyamiranije abisirayeli n'abarabu cyane cyane abanyepalestina amahanga yesu hafi yose yagerageje kwinjira muri iki kibazo umuryango mpuzamahanga ONU wagerageje kwinjira muri iki kibazo urakigerageza uragitatura ukikorera inama ugikorera imishyikirano ariko kiranga kigumaho kibazo kirakomeza kibaho haba imishyikirano hirya no hino abaperezida bakomeye ba Amerika n'abo mu Bwongereza baragerageza ariko biranga noneho ahubwo icyo kibazo kigasa n'igishaka no kugonganisha n'andi mahanga cyane cyane amahanga y'abarabu hafi ibihugu byinshi by'abarabu bigashaka kukinjiramo byose noneho uruhande rumwe rukaba rurimo Isirayeli n'inshuti zayo n'urundi rukabamo abarabu n'inshuti zabo noneho ugasanga icyo kibazo kirasa n'ikigiye guhanganisha amahanga yose kuki kidakemuka ni nabyo navuze iki kibazo gifite imizi mu buhanuzi iki kibazo gifite imizi mu byahanu iyo dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Ezekiyeli niwe ubisobanura neza akavuga ko Isirayeli izongera ikagaruka igatura mu gihugu cya kuva mu 1948 cyangwa na 47 ikibazo cyari gikomeye cyane hagati ya Isirayeli n'abanyepalestina ONU ifata icyemezo cyo kugabanya igihugu cyabo mu gatatu uruhande rumwe bakaruha abarabu b'abanyepalestina
uruhande rwa kabiri bakaruha abayahudi cyangwa abisirayeli na uruhande rwa gatatu rurimo imijyi cyane cyane nka Betelehemu hariya hari inzibutso za Yesu bakaruha umuryango mpuzamahanga ukaba ariwo urugendo icyo cyemezo gifashwe abayahudi bamwe barabyanga uhita intagondwa abarabu nabo bamwe barabyanga intambara zirushaho gukomera kugeza igihe abisirayeli ubwabo bakoze intambara intambara yo bita intambara y'ubwigenge itangaza n'amahanga basa n'abavuye muri bya bindi igihugu basa n'abakigaruye cyo cyose barwana n'abarabu mu ntambara yabaye muri 48 barwana nabo igihugu cyose basa n'abakigaruye kuva icyo gihe rero intambara zigenda zirushaho abantu bakavuga atari ko kuki zitarangira kuki bitemera byabaye bite noneho imishyikirano ikongera ikaba ntibyemere imishyikirano ikongera ikaba ntibyemere intambara zikarushaho gukomera abantu bagahaguruka intambara zikarushaho gukomera noneho abantu bagasigara bibaza bati ni ukubera iki ibyo bintu rero nibyo nakozeho ubushakashatsi nza kuvumbura ibanga Ezekiel yanditse avuga ko aho Israel igenda igana intambara zayo irimo izazirangirizwa no kugaruka kwa Kristo izazirangirizwa no guhinguka kwa Kristo aje kubicu niwe uzahagarika iyo ntambara kandi uko bigenda bishobora gukomera niko nanone abisere barushaho nabo kugira ubwirinzi bakagira ubwirinzi bakarwana bakagira n'ubwirinzi ariko ntabwo bizatungana kugeza igihe iyo ntambara cyangwa se ayo matati cyangwa ayo mahane azahagarikwa no kuboneka kw'impanda ya Kristo Kristo ni yerekanwa ni uzahagarika iyo ntambara izabikomeye ndetse iyo dusomye ibyanditswe tukagenzura n'iby'abahanga bavuga nagize amahirwe mu minsi ishize njyayo ngerageza kuhasura nganira n'abantu baho amakuru bafite nuko nabo basa n'abitegura intambara ikomeye ndetse irusha izindi zabaye ngira ngo nk'abanyamakuru namwe hari ibyo musoma kandi ni ngombwa zarabaye muri 48 zarabaye muri 67 zarabaye muri 73 izo ni intambara nkuru cyangwa nini zabaye n'izindi muri 82 iyo bise intifada ya mbere n'iya kabiri n'izindi n'ejo bundi mwumvise uko byagenze cyane cyane ko nta nubwo Isirayeli ikirwana n'abanyepalestina gusa isa n'irwana n'ibindi bihugu mwumvise ejo bundi gihe Donald Trump vuga yuko yemeye ko Yerusalemu iba kapitali ari kapitali ya Israel uwo munsi abivuga ibihugu 16 byahise byigaragambye abantu bahita bumva ukuntu buremere bw'ikibazo cy'abarabu n'abisirayeli kimeze iko kuntu kiremereye nuko kuntu ari umutwaro nta mwana w'umuntu uzagishobora nta mwana w'umuntu uzagikemura kizakemurwa na Kristo nagaruka ibyo bintu rero nibyo navuze muri iki gitabo usomye ku mapaje yacyo ya nyuma hari n'ubuhanuzi bwavuzwe na Nostradam hari n'ubuhanuzi bwavuzwe n'uwo bita Edgar Chase hari n'ubuhanuzi bwagiye butangwa bose bahuriza ko Israel izarokokera mu ntambara izaba ikomeye cyane Ezekiel yavuze mu bice 37 na 38 avuga ko ari intambara ya Gogi na Magogi ariyo izatera Isirayeli hanyuma Isirayeli karokorwa no kuboneka kwa Kristo muri iyo ntambara ngira ngo ibyinshi umuntu yabibona asoma iki gitabo ariko ngibye ibyo mvuga cyane muri iki gitabo cyitwa Ibanga rikomeye yishwe mu rasirazuba turashima Imana turashima ko yaduhaye umubyeyi nk'uyu nguyu abizi y'umuntu
musaza wa mugani atabarutse n'inzu y'ibitabo iba hiye rero turashima imana ko we ubumenyi imana yamuhaye ndetse n'ubwenge imana yamuhaye yamushyize mu bitabo rero nk'abajene n'akamaro gakomeye cyane tukaba tumufite kiruta byose kuba yaranditse bino bitabo ndi gutera n'umwete abandi bajene kugira ngo tuzitabire kino gikorwa si kwitabira gusa iyi ronshi tuzanabigure dusome bahanga byavuga ngo ushaka guhisha abanyafurika ngo urandika ariko nibaza ko byari byo mu bihe bya kera ubu ngubu abajene barasoma kuko dusaba hari byinshi cyane udasoma isi yagutambuka rero abajene nibaza ko bino nitwe tugomba kubishyiraho umutima cyane kubera ko nk'uko yabibabwiraga ntabwo dushobora gutegura hari ububyutse bwa nyuma imana yifuza gutegura ntabwo ushobora gutegura ububyutse bwa nyuma butegura umugeni wa kristo utazi icyo ubuhanuzi buvuga kuri ibyo bihe bya nyuma rero kubisoma ni ingenzi cyane hanyuma tukabonaho n'umutwaro buriya pashoni iva mu gusoma iva mu makuru muri informasiyo rero abajene abo mpagarariye ndetse n'abandi bazatureba n'abari kutureba nabatera umwete wo gutangira kwiga gusoma kuko twagize umugisha umubyeyi akatwandikira rero n'umwanya wacu wo kubisoma no kubiha umwanya kugira ngo koko bwa bubyutse bwa nyuma butegure umugeni wa kristo tuzabujyemo dufite imbaraga kuko n'isi ifite imbaraga muri iyi minsi murakoze ukuze cyane Olivier tugiye kubakira noneho umwanya w'ibibazo ntekereza ko natangiye kugira umuhamagaro wo kwandika muri 86 nari maze imyaka 7 nkijijwe nari maze imyaka 2 maze kwimariye nagize amahirwe uwambyaje ubutumwa arambona amuri impano ndimo anyohereza kwiga ngeze mu ishuri nkura n'abarimu baranyigisha ariko uko banyigisha nkumva ndashaka kurenza ibyo bambwira ngo nshake n'ibindi umuntu yavuga ijambo ngiye nkarikura amandi umuntu yavuga ijambo umwarimu yarivuga nkarikura amandi noneho biza gutuma numva mu mutima wanjye no mu mutwe hinjiyemo ubushakashatsi aho nigaga muri Institut Biblique hari libreri nsaba uburenganzira bwo kujya gusoma nsomye igitabo cye muri 86 1986 ndasoma nsomye mbona amabanga menshi n'ibyo tutiga ndabimenya amasomo amwe tutabona agiye nyabona mu bitabo ntangira ariko umukunzi wo gusoma ibitabo mvuye kwiga natangira gutegura inyigisho ziriya twigisha ku cyumweru nkumva ageze zambanye nyinshi nkabona ibyo nteguye bibaye byinshi ntazabivuga ku cyumweru nkakata none ariko ngakomeza nkari kumbe umuhamagaro wo kwandika uzi ubwo ntangira kwandika nyo natangiye kwandika muri 86 ngiye nkandika naba ngiye kwandika predication ya dimanche nkandika inyigisho nyinshi nkaza kuzicamo kuko ntiwazigisha noneho nkasigara mvuga nti nimbona umwanya ngira amahirwe baza kumpa kuyobora urubyiruko nk'uko Olivier ameze nabona umwanya mu bitaramo nkafata umwanya wo kwigisha nguko uko natangiye impano y'ubwanditsi noneho rero bitangira kugenda binzamo ariko kwandika ibi bitabo byo natangiye muri 98 maze kwandika ibitabo 11 hanyuma madamu yabigizemo uruhare wenda ntangire urugero ruto nanditse tukiba mu ntara y'iburasirazuba niho iwacu tudafite amashanyarazi nta n'ubundi buryo nta n'imashini yo kwandika mfite ubwo rero icyo gihe twakoreshaga itara risanzwe hari igihe rero namumariraga peteroli akabyihanganira akambwira ati bikore rwose nta kibazo hari igihe namuteshaga umwanya tudafite n'inzu nini nandikira nk'aha nawe aryamye aha nuko akabyihanganira yagize uruhare rukomeye mu kumfasha kwandika ibitabo Yeah.
ikibazo kibaze niba batangiye batabo kubera iki ngo hisemo kuba wahitamo kuba wabisura uyu munsi bo ngira ngo nigeze kubivugaho gato nabanje kwigisha kandi ari utegura amasomo nigishe muri teoloji mu mashuri y'iyobokamana noneho rero bimpa umwanya uhagije wo kwandika bya bindi mikura muri manuskiri bishyira ku mashini bitegura nk'utegura abanyeshuri noneho mboneraho n'umwanya rero wo kwandika byamesheje umwanya wo kwandika nibwo buryo nari mbonye nicyo gihe nari mbone imashini cyo gihe nari mbone buryo bo bimwe ntiturabisohora ngo tubishyire habona ariko nabyo tugiye kubikora uko iminsi igiye kuza turimo murakoze cyane turimo turabitegura kandi ashimira imana bo dufite urubyiruko rushobora kumfasha aho ntashobora kugera bakahagera wewe turimo turabitegura uburyo byaba byajya onurayini ngira ngo abazasoma bazabibona kandi namwe murasoma inyuma hari icyo twita bibliography ubwo rero mba narifashije n'ibindi bitabo bya commentaire z'abandi kuko ntushobora kwandika igitabo nk'iki utagize izindi za commentaire usoma ya urakoze kubabwira cyangwa kubwira igihe gitabo cyamfashe kimwe byangora uti kubera iki nanditse ndi umushumba wa paruwasi mu itorero rya DP mfite inshingano zo kuragira paruwasi no gukora imirimo ya paruwasi nafataga rero umwanya muto wa nijoro nkandika irindi joro wenda nkaba ntaharaye naraye mu masengesho cyangwa ahandi byantwaye rero igihe kinini cyane numva nanjye ntabona kuko nibuka byatwaye igihe kinini muri ino minsi biranyoroheye kuko mfite facilities cyangwa uburyo bworoshye ibintu mfite umuriro w'amashanyarazi mfite imashini kandi ndiyandikira gishobora kuntwara hagati y'umwaka n'amezi icyenda birategura murakoze cyane murakoze cyane umunsi wo kuronshinga igitabo ni kuri iriya tariki ya 26 zaba ari ku cyumweru saa 9 ku rusengero rwa Bethesda Holy Church muhango uzaba ugabanijwemo ibice bitatu igice cya mbere ni icy'abaririmbyi twateguye abaririmbyi bazafasha abantu kwizihiza kuko ni ibintu by'imana na evangelization cyangwa ivugabutumwa icyo gice nikirangira hazakurikiraho igice cya pano nk'uku nguku tuzaba turi kumwe rero n'aba panelist cyangwa se abazadufasha muri uwo muhango
Dr. Rutayisire Antoine, Pastor Dr. Rutayisire Antoine, Pastor Barore Kereofas, Pastor Numa Are, Pastor Saromo Kanyeshamba, na Pastor Uwimana Jean-Pierre. Nibo tuzaba turi kumwe kuri pano. Hanyuma ubwo tuzafata umwanya wo gusobanura ibitabo, hagire n'umwanya wa discussion cyangwa se ikiganiro kuri pano. Nibirangira rero dutangire kudistribua cyangwa gutanga ibitabo abantu babigure banashyigikira impano y'umwanditsi. Ni uko umuhango ugabanije mu bice bitatu. Urakoze cyane. Reka mpere kuri icyo cya nyuma. Kudatsindwa kw'Abayahudi gushingiye ku kintu kimwe cyitwa amasezerano. Kuba baravuzweho n'Imana ikabiyitirira ikabita ishyanga ryabo ni imwe mu ntwaro ituma badatsindwa. Nimwibuke babaye mu Misiri imyaka 400 bagomba kurimbuka bagashirirayo, ariko ntibyakunda. Ndetse abafarawo bagerageza kubarimbura igihe bicaga abana b'abahungu bose, Mose akarokoka, ntibyakunda. Mwibuke ko babaye mu Buperesi, umwami Ahasuwerusi afatanije na Hamani bagerageza gutegura neza byanarangiye kubamara. Byari byarangiye rwose, ngira ngo abenshi muri abakristo musoma Bibiliya n'abadukurikiye bara. Byari byarangiye, itegeko ryatanzwe, amafaranga yamaze gushyirwa kuri konti y'umwami, ibintu byose byarangiye, Abayahudi bagomba kurimbuka ngo bashire. Ariko gato gusa bararusimbuka, babaho. Bagumayo kugeza igihe itegeko rya Kuro ryatanzwe. Ndabibutsa ko na Kuro watanze iryo tegeko ntabwo ari Umuyahudi. Kuro ni umunyamahanga, ariko ni watanze itegeko aravuga ngo Abayahudi aho bari hose batahe iwabo, kandi umuntu wese wo muri bihugu barimo abahe icyo bamusaba cyose. Muri iyo minsi Abayahudi bazaga ku nzu bakavuga bati turashaka izahabu kazibaha udi utikome, barataha barabitahana, ntibapfa ntibarimo, baragenda bajya mu mahanga. Mu 1942, 1943, 1944 Hitileri n'abanazi baragerageza kugira ngo babamare, batangaza ko wapfuye miliyoni esheshatu. Ariko kigutangaza nabo bacika cumu babo bongeye bagasavayivinga bakabaho bakirema bakagira imbaraga kugeza igihe batashye bagasubira muri Palestine. Icyo kintu cyerekana isezerano. Njyewe nari ejo bundi ndeba ukuntu bakontorora ikirere cyabo, bafite ukuntu bakontorora ikirere, noneho ubungubu ngo bakoze za misile zitwa back to sender. Iyo hari igihugu cyoherejeho misile iragaruka igasubiraho ivuye, ikaba ari bo ishwanyuza. Ibyo bintu se wabivuga ni igihugu cy'isezerano. Hanyuma kucyo warumbajije uti ese ibyagogi, ndararikira abantu gusoma iki gitabo nabisobanuye byose uko biri. Gogi wo mu gihugu cya Magogi, iyo dusomye kuri iyimuka, amateka avuga iyimuka ry'abantu bava mu burasirazuba bwo hagati bakwira hirya no hino, aba bahungu Gogi nuwo mu rubyaro rwa Nowa, rw'abana ba Nowa. Za imigrasiyo uko abantu bagiye bimuka byerekana ko abo bantu aribo batuye muri Ulysses cyangwa mu Burusiya bw'uyu munsi wa none. Icyo ntavuga ngo ngihamye ni ukuvuga ko iriya ntambara ya Ukraine n'Uburusiya yaba yototera, oya, ntabwo iri yari kwiri. Umunsi intambara ya Gogi zabo isi yose izamenya ko ari iyo ntambara ibaye, ntabwo azayishidikanyaho kuko izaba ifite ibimenyetso. Kubera iki? Amahanga menshi ngo azifatanya na Gogi, abo mu abipute, abo mu Peresi n'abahe, nk'uko tubisoma muri Ezekiyeli 37, amahanga yose azaba yifatanije agiye kurwanya Isirayeli. Naho ubu ibiri kuba ubu ni ibisanzwe. Ibyo gukora za forum z'amadini biratandukanye n'ibyo ngibyo bindi. Uyu munsi icyo turiho mu Rwanda ni ukugerageza guhuza Abanyarwanda n'imbaraga zabo kugira ngo bazamuke. Ntabwo rero wahuza abantu batatanye. Nkanjye nabaye mu buyobozi bwa forum mu karere ka Gasabo, nari umunyamabanga wawo mu mwaka ushize. Icyo dukora ni iki mu guhura? Ni kwa kundi guhurira kuri mituweli, ni kwa kundi guhurira ku bikorwa by'amajyambere,
ni kwa kundi guhurira ku bikorwa bizamura umunyarwanda tutarobane ngo ni umusilamu uyu ni umukatolika ahubwo turashimira n'Imana kuba mu Rwanda bikunda tukaba tutaryana twe duhura n'abayisilamu tukicarana mu bindi bihugu murabizi abakristo bamwe ntibicara n'abayisilamu twe rero iyi unity twashyizwemo n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu ni ikintu cy'umumaro ntaho bihuriye nibyo nibiba biriya biri mwibuke ko bizaba iriya confederation cyangwa kwifataniza hamwe confederation ya madini azikomataniza hamwe bizaba itorero ridahari byaragiye ubu rero itorero ryacyahari muhumure rirabibuza ntabwo bizaba bizaba itorero ryaragiye urakoze cyane murakoze cyane urugendo rwo kwandika ibyo bitabo tubana kubana n'umuntu w'umwanditsi ni ibintu bitoroshye kuko bimusaba igihe kinini nanjye bikansaba kwihangana akaba avuye mu ivugabutumwa ananiwe kandi akaba ubona nta mwanya ari bumwe ahubwo ari buge aho yandikira ati bafite utuntu ngomba kwandika ihangane hari ibintu ngomba kwandika nuko nguko nabonaga ko ari ibintu by'umutwaro uremereye kandi binsaba kwihangana cyane nuko byagenze Murakoze kubana kw'abantu mu muhamagaro mu muhamagaro y'abantu bagiye kubana baba bafite icyo bavuganye kuko twagiye kubana ari umuvugabutumwa twarabyemeranije ko nzamushyigikira kandi nawe akanshyigikira kubera gukunda Imana no gukunda umurimo ntabwo bingora cyane ku bandi rero nabo nuko iyo umaze kubona umuhamagaro w'uwo mubana ugomba kuwushyigikira kugira ngo umurimo w'Imana ujye imbere kuko buriya umurimo w'Imana uhera mu rugo kuba bana niba ari umugore uhamagawe umugabo akamushyigikira bana bakamushyigikira niba ari umugabo uhamagawe mu muhamagaro we nawe akamushyigikira niyo nama natanga kumenya ko dukorera Imana kandi ko Imana izaduhembera ibyo twakoze haba harimo ibintu byinshi bisaba kwihangana bisaba guhagarara neza bisaba kuba maso kugira ngo iriya mpano itavangirwa kugira ngo atagira stress aje mu bindi agire stress atakaze intego kandi ari intego ifitiye abantu benshi umumaro bwa mbere nanditse nk'umwarimu wigisha bibiliya navuga ko ari naho shingiro shingiye ku byo nigishijwe shingiye ku byanditswe n'abandi reka nanjye nkore ubushakashatsi hanyuma nandike ibitabo ariko iyo umuntu yandika iteka buri wese agira inspiration ye ni ukuvuga ngo uzasoma iki gitabo ashobora kuzasangamo ibyo atigeze asoma mu bindi bitabo nk'uko mubizi Matayo na Mariko na Mari na Yohana na Luka baranditse bandika bose ku butumwa ariko hari ibyo usanga mu butumwa bwa Luka nk'ubisanye muri Yohana nyuma mu buriya butumwa bwuzuzanye nanjye rero hari abazasoma muri ibi bitabo bakagira icyo babonamo cy'umwihariko w'umwanditsi nk'impumeko ye murakoze cyane ibi bitabo mu by'ukuri ni binini nkurikije si cyane ariko dukurikije n'amategeko yo kwandika n'ibintu abantu bashobora gusporuta gusoma igitabo iyo gifite page 200 kiba ari kinini icyambunye cyane rero ni iki iki gitabo cyitwa ibanga rikomeye kuko ni igitabo kirimo histoire kirimo amateka byansabaga rero mabazabibone nyuma nasomye ibitabo byo bita Sahari
intambara za Isiraheli n'ibindi bitabo byinshi cyaramvunye cyane kuko nsa naho ari nacyo nahereyeho none ibindi rero byaranyoroye kubera ko nari maze kugira experience mu gusoma urambaje utese inshingano z'urugo ngira ngo yabibabwiye narazikoze kandi nazikora inshingano z'urugo guhahira urugo gufasha abana kuganira nabo ngira ngo bamwe barahari hariho n'igihe tugira umwanya wo gukina tugakina ya uwo mwanya nawo ndawubagenera tugakina n'abana nubwo bamaze gukura tugafata amakarata hariya tugakina tukishima aho nk'abatsinda cyangwa bakansinda tugira uwo mwanya.